Shalom, shalom, shalom. Yesa shimwe cyane umeze neza ndagusuje kandi nkwaye ikaze. Nk'ibisanzwe ni kuri Ntabwoba TV ni ya gahunda y'isengesho ry'umunsi. Uyu munsi ndagira ngo tuze gufata umwanya nawe dusenga Imana. Dusengere umunsi wacu kandi umunsi uze kukubera mwiza. Ndibwira ko byutse amahoro, ndibwira ko uri amahoro aho uri, aho uherereye hose ku isi, igihugu icyo ari cyo cyose uherereyemo. Ndabizi neza ko umwami Imana akurinze neza. Nuko rero nk'ibisanzwe ndagira ngo nkumenyeshe ko nkukunda, ndagusengera, ndakuzirikana, nkwibuka iminsi yose kandi nkusabira ko nsenze. Yesu aguha umugisha, ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hanyuma dukomeze kubashimira mwebwe mwese. Wowe wakoze subscribe, Imana iguha umugisha, wagize neza guhitamo kubana natwe iminsi yose. Kandi nawe uje uri umushyitsi, uri mushya kuri Ntabwoba TV, reka nkwakire, nkwikaze ihoraho kandi nkwishimire. Kora subscribe kandi kukazogera kugira ngo tubane iminsi yose no muri gahunda zose. Imana iguha umugisha mwinshi. Tubashimire kandi nanone uburyo mukomeza gufatanya natwe mu nama, mu bitekerezo, mu nyunganizi, mu bushobozi bwose mukoresha kugira ngo Ntabwoba TV dukomeze kugenda turushaho kugenda tunoza ibintu, kandi Imana ndabizi ko izatugeza aho yatwiteguriye, jyewe nawe dufatanije nk'umufatanyabikorwa mwiza. Yesu aguha umugisha kandi akwishimire muri byose. Nk'uko bisanzwe narabibabwiye ko numva nifuza ko habaho Ntabwoba family, nagiye mbona abantu bifuza ko twakora group WhatsApp, tukagira group ya WhatsApp nka Ntabwoba family, abantu baba kuri Ntabwoba bihoraho, ibyo nabyo turimo turabitegura. Ntabwoba team barimo barabikoraho, ndabizi ko mu minsi iza baraza kuba babinogeje. Nk'uko bisanzwe rero, nk'uko nabivuze n'undi haruguru, Ntabwoba numva nifuza ko tuba Ntabwoba family. Ari iyo muza kuba muri abantu bicaye imbere yanjye, abantu tubana kenshi barabizi, bazi uburyo mbana n'abantu, uburyo iyo habaye nk'ibibazo, umuntu afite ikibazo, afite ikintu kidashobotse, kidakunze, kimubangamiye, kimubabaje, ariko dushobora gushyiraho amaboko n'imbaraga zacu kigashoboka. Barabizi uburyo njya mbasha cyangwa mbasha kubikoramo, nkasaba abantu gufasha abantu. Hari comment abantu tubana baze kureba kuri commentaire, mu makomantere tugira ya buri munsi, hari commentaire iri kugenda igaruka y'umubyeyi ubabaye cyane, ufite abana bose baje kwicara mu rugo kubera ko Minerval yabuze, babirukanye. Urabizi ko nza nkwakira, abantu benshi ndabakira kuri phone tukaganira, umvise byankoze ku mutima cyane. Navuze ngo Ntabwoba family, umuntu ufite ikintu ashobora kubikoraho. Abana n'abaziranenge ni umugisha w'umuryango, ni umugisha w'igihugu, ni umugisha w'isi. Umuntu ushobora kugira icyo abikoraho aze kuza guca inbox tubivugane. Bari abana bajye ku ishuri, numvise nabikora mu buvugizi buto bumeze butyo. Imana idufashije byakunda, Imana idufashije byakunda. Ntabwoba TV twirinze kugira ibintu tuvuga bigendanye na nibyo. Turi mu mwanya wo gusenga, turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ntabwoba team barabizi, ariko iyo bibaye ngombwa mu buryo bw'imibanire family, ibibazo birakemuka iyo abantu bahurije hamwe. Niwumva ufite ikintu wabikoraho, ndaza kugusabira umugisha. Yesu abaha umugisha rero, kandi mbifuriza ibyiza n'ibyo mbasabira iteka. Ndabizi ko nawe naho bitaba bitya, naho bitabera aha ngaha, ndi kumusengera, nzi ko Imana izashaka ubundi buryo ishobora gutuma abo bana babona ubufasha cyangwa inkunga. Yesu abaha umugisha rero. Ndagira ngo dufate uyu mwanya dusome ijambo ry'Imana, hanyuma tuze kurisengeramo. Turasoma igitabo cy'umuhanuzi Zekariya. Zekariya ibice bine, umurongo wa gatandatu n'umurongo wa karindwi. Ubundi dusengere muri uyu murongo, dusengere umunsi wacu. Bibiliya iravuze ngo aransubiza ati, ijambo ry'Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati, si kubw'amaboko kandi si kubw'imbaraga, ahubwo ni kubw'umwuka wanjye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Wa musozi munini we wiyita iki? Imbere ya Zerubabeli uzaba ikibaya. Amen. Ndashaka ko tuvuga kuri aya magambo gusa, hanyuma tugasenga Imana. Ni ijambo ry'ubuhanuzi Imana itumye Zekariya ngo aya niyo magambo nkutumye kuri Zerubabeli. Aya niyo magambo atumwe kuri Zerubabeli.
aravuga ngo yewe Zerubabeli ni nkaho akamubwira ngo ibintu ngiye kwikorera ibintu ngiye gukora ndi Uwiteka ibintu ngiye gukora nk'Imana si kubw'imbaraga zawe si kubw'amaboko yawe ahubwo ni kubw'umwuka w'Imana kubw'umwuka w'Uwiteka Imana ishimwe cyane oh haleluya hari ubwo umuntu agerageza agahangana agakubitiriza agakora hirya agakora hino ngo ariko byakunda akareba bareba akavugisha abarevugisha agahamagara bahamagara akagera kubageraho ibyo bintu ukarwana ugaca hirya ugaca ibumoso nibyo bya bindi abanyarwanda bavuze ngo n'ubundi uhiriye mu nzu n'adapfunda imitwe araba bavuze ngo kubitinza ibipfunsi ngo homore inkingi ibyo bintu byose uragerageza kabisa ugakubitiriza hirya ugakubitiriza hino byose ukagerageza nk'umuntu ukavuga uti atazagira ngo hari uko ntagize Imana ishimwe cyane batazagira ngo hari uko ntagize reka mbanze nirwaneho ngubitirize nkubitano ngaruke hina akarwana kabisa nimero zose agakoresha ibyo akora akabikora ibyo avuga akabivuga hanyuma akibwira ati uko biri kose ntako ntagize ninahira mu nzu naho nzaba ntapfunze imitwe ariko Imana ibwira Zerubabeli mu rugendo rwe ruhanije umusozi wa mwitambitse Imana ishimwe cyane iramubwira ngo Zerubabeli hari ibintu ngiye kwikorera hari ibintu nje gukora hari ibintu nje gutunganya hari ibintu nje kurema hari ibintu nje gushyiraho hari ibintu nje guha umwanya bwana sifiwe hari ibintu nje kurema hari ibintu nje gushyira kuri gahunda hari ibintu nje guha umurongo kandi na uri buntanga imbere reka nkubwire ko ibintu ngiye gukora ntabwo ari kubw'imbaraga Zerubabeli wese kubw'imbaraga zawe kandi si kubw'amaboko yawe no ahubwo ni kubw'umwuka wanjye Zerubabeli yahuye n'umusozi umusozi uramunetarariza kabisa umucisha bugufi umumaramo imbaraga umumaramo ibyiringiro umumaramo ibyizerwa umumaramo kwizera umusozi uramwicarira kabisa arananirwa ararangira Imana yavugana nawe itigenda ubwira uwo musozi kuva imbere Zerubabeli ati narawubwiye Imana ikamubwira ati genda ukore gutya Imana ikamubwira ati ndaje mbigenze ngiye kubikora gutya Zerubabeli ati ibyo bimbwe igihe kinini naragerageje buri munsi nzinduka mu gitondo ngo ndebe ku musozi wamvuye imbere reka da buri munsi ndawubwira reka da buri munsi ndasenga reka da buri munsi mbivugana nabyo reka da mbivuga amazina nkabirega reka da ntacyo ntakoze ntacyo ntavuze ntako ntagenje niko nawe umeze rero aha niko nawe umeze ku bintu bikuri imbere niko nawe uri mu byo wasengeye ubona bidafite impinduka mu byo wavuze wavuganye nabyo ukajya ukora n'amageste ari prophétique ugakora ibimenyetso by'ubuhanuzi ukavuga ati ndashwanyaguza ndarimbura ugakubita ugafata ibiti ugashwanyaguza ibi ugakubita ubutaka ugakubita guhuragura buri gukubita ibigeragezo ugakubita ugaho ukazana ibibabi ukavuga uti ndabitse amafaranga ndabizi nduvu ubuhanuzi bwaje Imana igiye kubikora ibyo bintu byose bikanga ibyo bintu bikakunetarariza bikakumaramo imbaraga ukavuga uti izaza ntizaza iravuga igakora ntabyikora ese izasohoza ntizasohoza ugahora uvuga uti ishobora kuba itakivugana nanjye mukuri kose ahubwo nibyo byabihari nsohoye mu ishobora kuba aranyohereje abashyeshyenzi nshobora kuba mpura n'abahanuzi b'ibinyoma gusa nshobora kuba abahanuzi duhura ari abahanuzi b'ibinyoma gusa nshobora kuba abanyamasengesho turi guhura nta kabaraga bagifite ukavuga uti abahanuzi bose babihanuye abanyamasengesho bose babisengeye ubibaza ko bari mu gihe cyabo iyo biza kuba ari igihe Imana inyumvira ntibarabikoze ko maze kubijyana hanahana bijyanye kuri umusozi nabijyanye kuri uriya navuganye n'urunaka bambwiye kuri afite amavuta nabo ukavuga uti none niba ariko biri koko bambwiye kuri yabisengeye birangira bambwiye kuri yabisengeye bibwira bwa byarangiye bambwiye kuri nguye bahanuza so ahanuye mubyuka busora waragowe mana y'imbaraga we waragowe uba wumva hari wagira ngo ni wowe uri mu gihe cyo kwihorerwa n'Imana cyo kurekwa n'Imana cyo kurekwa nayo cyo kutumvwa nayo uri mu gihe cyo kutumvirwa uribwira hari ndi mu kintu cyagiye bavuga ngo Imana irihisha ngo ni Imana yihisha uravuga uti ahari wenda ni muri cyagiye Imana amazi agakama umva warashobewe Zerubabeli nawe nuko yarari yarananiwe aravuga ati uko biri kose se nicare muri iyi nzira ntegereze igihe umusozi uzarimbukira ntegereze umusozi igihe uzaridukira uzaridurwa n'iki uzakurwaho n'iki ntegereze igihe bazaremera umuhanda ahantu se ukikije aribaza ati bizagenda gute kuko umusozi yaravuganye nawe nkuko nawe ufite ibyo uvugana nabyo mu gitondo ukavugana nabyo nimugoroba ukavugana nabyo sasa ukavugana nabyo mu butayu ukavugana nabyo mu misozi ukavugana nabyo uri wenyine ukavugana nabyo mu materaniro
manini ukavugana nabyo mu materano mato ukavugana nabyo mu byumba binini n'ibitoya bikanga mu mibishyizi no mucu no muri weekend bikanga ukavuga uti ibi bintu bizabona impinduka bizagira impinduka bigenze bite umva ngubwire imana yitegereje Zerubabeli iramubwira ngo igihe wahanganiye nabyo noneho ubu nijyushe mu kazi bwana sifiwe ngiye kugusengera imana yinjire mu kazi mu izina rya Yesu ariko tuko biri kose ubu niyiziye mu kazi nduwiteka ibwira Zekariya iramubwira ngo tuma kuri Zerubabeli umubwira ngo ibintu imana igiye gukora Zerubabeli nakutagize warakoze nakutagize icyo warushoboye n'icyo wakoze aho warushoboye niho wageze ariko noneho ubu ngubu ibintu ngiye gukora nduwiteka sikubwira imbaraga Zerubabeli ntabwo ari imbaraga zawe ziri bubikore ko numva nifuza ko wizera aya magambo nshuti yanjye izera aya magambo nshuti yanjye izera aya magambo mweneda izera aya magambo turi kuvugana izera aya magambo imana ivuganye na Zerubabeli Zerubabeli yapfuye ntakiriho ni wowe uhari izera aya magambo mu izina rya Yesu Kristo tuvugane n'ibintu biri imbere ahangaha uwiteka aza kuvugana nabyo mu izina rya Yesu imana ibwira Zekariya amubwira ngo Zerubabeli umusitume aya magambo umubwire ngo ibi bintu ngiye gukora ntabwo ari kubwira imbaraga ze kuko izo yari afite nizo yakoresheje kandi ntabwo zatanze igisubizo si kubw'amaboko oya ahubwo ni kubw'umwuka wanjye ni kubw'umwuka wanjye ni kubw'imbaraga zanjye ni kubw'ububasha bwanjye ni kubw'ubushobozi bwanjye ni kubw'ubuhangange bwanjye imana igiye gukorera mu mbaraga zanjye imana igiye gukorera mu bubasha bwanjye haleluya byarakuyobeye byabuze inzira byabuze uburyo wabuze uko ugenza wabuze uko ubivuga yawe inkuru yawe kuyibara byarananiranye noneho wararuciye wararumize nta kuntu wabona aho ubihera n'ufite aho ubihera yewe nibyo nawe ubibwira bose barabirambiwe kuko nta munsi utavuga iyo nkuru ariko imana ubwayo yinjiye muri dosiye yawe imana yinjiye muri operasiyo nije kubyikorera iravuze ngo aha ntabwo ari kubw'imbaraga zawe Zerubabeli ntabwo ari kubw'amaboko yawe si kubw'imbaraga ahubwo ni kubw'umwuka w'imana imana isiga Zerubabeli Zerubabeli imana imucaho imana ijya kuvugana n'umusozi uhagaze imbere ya Zerubabeli ndagusengeye mu izina rya Yesu imana ize guhagarara hagati yawe n'ibyo wasengeraga ibyo wabwiye ntibyumve imana ize guhagarara hagati yawe nabyo ibyo wasengeye ntibikunde imana ize guhagarara hagati yawe nabyo imana ize guhagarara hagati y'ibyo wasengeraga nawe imana ibintu yavuze ize ibintu yavuzeho ize kubikoraho imana irenga Zerubabeli imana niyongera kumutumaho imana niyongera kumuvugisha ahubwo iza kuvugana n'umusozi ndagusengeye mu izina rya Yesu imana ize kuvugana n'umusozi wawe imana ize kuvugana n'ikiguhagaze imbere imana ize kuvugana n'icyo wasengeraga amagambo yawe yashize ivuga amagambo yawe yashize umubare ibyo wari ushoboye kuvuga warabivuze byose byararangiye muri uyu mwanya imana igucaho imana ihagarara hagati yawe n'ibyo wasengeraga nk'uko hagati y'umutwe n'umutwaro kuyingata aba ari ko imana ihagarara hagati yawe n'ibyo usengera ndanezerewe imana ishimwe imana ishimwe imana ishimwe narivuze nk'uko hagati y'umutwaro n'umutwe hagomba ingata aba ari ko imana ihagarara hagati yawe n'umutwaro wawe uriho imana ihagarara hagati yawe n'icyo wasengeraga imana ivugane n'umusozi ukuri imbere mu izina rya Yesu imana ivugane n'ikintu kiguhangayikishije icyo kintu kigize imyaka myinshi icyo kintu kigize ibihe birebire icyo gihe imana yabonye yitegereje nta kutagize nta kutasenze nta kuta ewe nta kutasengesheje nta butahamagaye nta butabwiye imana ize guhagarara hagati yawe n'icyo wasengeraga imana ivugane nacyo nk'uko avuganye n'umusozi wa Zerubabeli imana ihagarara hagati ya Zerubabeli n'umusozi irabaza ngo wa musozi we haleluya wiyitiki ndakubaza wa musozi ndakubaza wa mugeragezo ndakubaza wa ndwara we ndakubaza wa makuba we ndakubaza wa kigeragezo ndakubaza wa yewe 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 vuga ikintu cyawe nawe vuga ikintu cyawe nawe kivuga mu izina reka iby'umusozi vuga ikikureje ishinga vuga ikikunanije vuga ikikuruhije vuga ikintu kitari gukunda vuga yawe wa musozi we wiyita iki niko bibiliya ivuze uwiteka abaza umusozi wa Zerubabeli yaravuze ngo ahari ukuntu Zerubabeli muzi mu butwari ukuntu Zerubabeli muzi mu masengesho imbaduko ye nzi uburyo yajyaga akorera mu kirere cyo hejuru kwizera yajyaga agira ibyiringiro bye bitajyaga bikama aho bimukamiriyeho nta handi hantu byatwiri ndatekereza ko uyu musozi waje kumwibwira mu mazina adasanzwe akaba ariyo yamuteye ubwoba wa musozi we wamubwiye kuri iki wamubwiye kuri nyatsi wabo wamubwiye kuri indwara ya karande wamubwiye yuko uri ibyahitanye bene wabo nawe uzamuhitana wiyise iki
wiyeseke wamubwiye kuri deni izahitana ibintu bye, wamubwiye kuri indwara izamuhitana, wavuze kuri iki? Ni muyahe mazina wibwiye Zerubabeli igihe mwaganiraga? Ibibazo byawe byakwibwiye mu mazina aremereye, ibibazo byawe byakwibwiye mu mazina ahambaye, ibibazo byawe byakwibwiye mu mazina adakuka, ibibazo byawe indwara yawe yavuzweho izina ridakira, indwara yawe yaburiwe izina kandi ikurimo imbere. Yewe wa musozi we wiyitiki, uyu munsi urahinduka ikibaya imbere ya Zerubabeli. Uyu munsi urahinduka ikibaya imbere ya Zerubabeli. Ndumva mfashijwe, ndumva wahagurukana nanjye tukabwira imisozi minini turi imbere nk'uko birivuze. Uyu munsi turi mu isengesho ry'umunsi, bwira uyu munsi uzobwira uti uyu munsi apanejo apanejo bundi today, uyu munsi Imana impaye amahirwe mashyashya, umunsi mushyashya, umugisha mushya, amahirwe mashya Imana impaye muri uyu munsi mushya urahinduka ikibaya. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusenge, dufate umwanya dusenge, dusengere umunsi wacu. Kandi Bibiliya ijambo ry'Imana yagaragaje ko Kristo hari ahantu yageraga yagera ku badayimoni agakoresha icyo bita itegeko gusa, akabwira dayimoni ati pa, itegeko gusa, akabirukanisha itegeko gusa. Uyu munsi ubwo Imana ivuze mu buhanuzi bwa Zekariya abwira Zerubabeli, ni wowe abwira, vugana n'uyu musozi ubwira ngo ni ku Uwiteka atangaje, uyu munsi urahinduka ikibaya, muri uyu munsi wanjye urahinduka ikibaya, iyaba napfuye ntiwari guhinduka ikibaya, ubwo nkiriho Imana iraguhindukira, muri uyu munsi wanjye urahinduka ikibaya. Ndagira ngo dusenge Imana mu izina rya Yesu. Fatanya nanjye dusengere umunsi wacu. Uwiteka avugane nawe muri uru buhanuzi bwa Zekariya, aravuze ngo ntabwo ari kubw'amaboko, ntabwo ari kubw'imbaraga, si kubw'ubwenge, si kubwa diplome, si kubwa umuryango, si kubwa uko uzi kuvuga, si kubwa uko ufite abantu baremereye bakaze bafite amazina hakaze aremereye, oya, ahubwo ni kubwa umwuka we. Imana igiye kukuvugira aho utabashaka kwivugira, aho wavuze ntibyinjire Imana igiye kuhavuga, aho wakanze ntibikunde Uwiteka agiye kuhakanda. Haleluya! Ahantu utageze Imana igiye kuhakugerera, ahantu wageze ntibivemo Imana igiye kuhagera itegeke mu izina rya Yesu. Uwiteka agiye gukoresha itegeko. Reka dusenge Imana mu izina rya Yesu. Mana y'imbaraga nyinshi, Imana y'ubutware, Imana y'ubushobozi, Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera. Uko niko Zerubabeli yifuje ko waza, aravuga ngo ubwo wavuganye nanjye hindukira uvugane n'umusozi. Natwe turasenzeye muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Hari ahantu wadukuye, hari aho utugejeje, hari n'aho utujyana, ariko aho tugeze byaribarnye, byabuze ifoto, byabuze igarura, byabuze ishusho, byabuze izina, byabuze, twabuze aho tubihera. Aho tugeze byaribarnye, kandi urugendo rurarangira, isezerano ntirirasohora, turatugeza ku mwuzuro w'icyo uvuga. Ndasenze mu izina rya Yesu, imbaraga zawe zikomeye zikoreye muri uyu munsi. Uyu munsi Uwiteka utegekesha itegeko ryawe, uyu munsi Uwiteka uvuga imvugo yawe byumvwe mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Jehova ni wowe uhamagara inyenyeri ukazita n'amazina. Ndasenze mu izina rya Yesu, buri kintu cyose uhamagaye kirakwitaba, buri kintu cyose uhamagaye ukita izina ushaka, buri kintu cyose uhamagaye kirakwitaba n'ikininira. Turasenze mu izina rya Yesu. Ubwo avugana na Zerubabeli ukamubwira ngo nje kuvugana n'umusozi ukuri imbere, wowe uceceke, wowe ntuvuge, ntugire icyo ukora, kuko ibintu bigiye kuba muri uyu munsi atari kubw'amaboko yawe, atari kubw'imbaraga, ahubwo ari kubw'umwuka wanjye. Ndasenze mu izina rya Yesu, vugana n'uyu musozi, uyu musozi uri imbere ya mwene Data, umugoye igihe kirekire, umugoye imyaka myinshi. Imbaraga z'Imana zikomeye zikora ibidasanzwe muri uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka ategekesha itegeko rye, vugana n'uyu musozi, hagarara hagati y'umuntu, hagarara hagati ye n'icyo asengera. Ndasenze mu izina rya Yesu, imvugo ye ntiyafashe, imvugo ye ntiyumvikanye, imvugo ye ntiyaremye, imvugo ye ntiyabikoze, ariko imvugo yawe, ijambo ryawe rirarema Jehova. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, tegesha itegeko ryawe, vugisha ururimi rwawe birakunda katika jina na Yesu Kristo. Vugana n'uyu musozi, uyu musozi umuri imbere, umusozi w'ideni, umusozi w'ubushomeri, umusozi w'inzara n'ubukene biriwe, mana y'imbaraga nyinshi we.
uyu musozi wo kubura ibyangombwa kandi abitegereje igihe kinini mu izina rya Yesu Kristo, uyu musozi w'umuriganya, uyu musozi w'umwambuzi, uyu musozi mu izina rya Yesu Kristo, tegekesha itegeko ryawe, vugana n'uyu musozi, rema rema ishimwe, rema rema ishimwe, rema rema ishimwe ry'umugaragu wawe, rema ishimwe ry'umwana wawe, ndasenze mu izina rya Yesu Kristo, tegeka Jehova, vugana n'iyi misozi, iyi misozi twavuganye nayo ntigira ikihindukaho, ariko uri Uwiteka uhindura imisozi, upfa kuba uvuze, iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera, ndasenze muri uyu mwanya, imbaraga zawe zikomeye, zikora ikidasanzwe, itegeko ryawe rireme ibidasanzwe muri uyu munsi, mu izina rya Yesu Kristo, uri Uwiteka, uri Jehova ni ryo zina ryawe, katika cina na Yesu Kristo, katika cina na Yesu Kristo, wagiye ubana n'umugaragu wawe Mose, ugendana nawe igihe kirekire, hari umunsi wamubwiye ngo yewe Mose we, ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure, ndagusabye Jehova, ugendane n'uyu muntu, muruhure uyu mutwaro, muruhure uyu musozi, muruhure iyi nzira iruhanije, iyi nzira ibabaza ibirenge, yimukuremo, dore inzira imaze kuramba, mu izina rya Yesu Kristo, Uwiteka Jehova we, dore inzira ibaye ndende, katika cina na Yesu Kristo, kandi dore urugamba rurakomeye, urugamba rugize igihe kinini, kandi ubyibuke ko rugize kera, ruhinyuza intwari, rukazigonda, ndasenze mu izina rya Yesu, imbaraga z'Imana zikomeye, zitegeke muri imisozi, hagarara hagati y'umusozi, n'umwene data, vugana nawo, imvugo yawe niyo yumvikana, imvugo yawe niyo yakumbwa, imvugo yawe niyo yafata, imvugo yawe niyo yagira ikirema, imvugo yawe niyo yagira ikikora, ndasenze mu izina rya Yesu, muvugire aho avuze ntibifate, muvugire aho atavugiye, ativugiye, atagejeje ijwi rye, ijwi rye, ndamusengeye, mu izina rya Yesu, Uwiteka Jehova, Uwiteka Adonai, ndasenze mu izina rya Yesu, ni wowe udukiza indwara zacu, kiza iyi ndwara, mu izina rya Yesu Kristo, yamwibwiye mu mazina ya karande, yamwibwiye mu mazina y'ibidashoboka, yamwibwiye mu mazina y'ibidakira, ndasenze mu izina rya Yesu, tegekesha itegeko, umuremere, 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 ishimwe muri uyu munsi, kuko uvuze ko atari kubw'imbaraga, kuko uvuze ko atari kubw'amaboko, ahubwo ari kubw'umwuka wawe, ndasenze mu izina rya Yesu, ritura imisozi, hindura ibibaya, mu izina rya Yesu Kristo, wabwiye umugaragu wawe kuro, uramubwira ngo nzakugenda imbere, hataringaniye mparinganize, genda imbere y'uyu mwene data, ringaniza hataringaniye, hatagoroye hagorore, mu izina rya Yesu Kristo, Mana y'imbabazi we, Mana y'imbaraga nkuru we, ndasenze mu izina rya Yesu, tegekesha itegeko ryawe, vugana n'iyi misozi yose, uyitegekesha itegeko ryawe, birangire bityo. Ndagushimiye ko ubikoze Jehova, ndagushimiye ko ubiremye, uvugane natwe muri ubu buhanuzi, uravuze ngo si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ni kubw'umwuka wawe, dutegereje imirimo y'umwuka, dutegereje imirimo y'umwuka, dutegereje imirimo y'umwuka, umwuka nakore muri uyu munsi, tubona ibitangaza Uwiteka akora, turagushimiye ko utugiriye neza, ibyo wagambiriye usohozanye umwete, ibyo ushima, ibyo ushaka, ibyo tugusaba, ibyo usezeranya abera, ubikorere kwibahisha, uturemere ishimwe muri iki gihe gisa gitya, turagushimiye ko ubikoze, turagushimiye ko ubiremye, turagushimiye ko ubidukoreye, izina ryawe nirihimbazwe, urakoze ko utugiriye neza, natwe turagushimye, Uwiteka we, udukoreye ibikomeye, natwe turishimye, izina ryawe nirihimbazwe cyane, kandi ushimirwe ko wari ubonye umubabaro wacu ko ugeze ahantu habi, wari utugeze habi, wari umugeze ahantu habi, yarababaye umubabaro ukomeye, hari bene data babaye umubabaro w'umutima, ku rwego umutima wabo watakaje kwibuka, ubwenge bwabo bwatakaje ubwenge bwibutsa, basigaye bafite umunaniro, umunaniro uhoraho, batewe n'ibibazo, ibitotsi byaragurutse, ndasenze mu izina rya Yesu, ubwo umutabare naryame yizigure, asinzire ye kwikanga ikibi, kuko ari umubereye maso, ndagushimiye ko utugiriye neza, kandi turemeye ishimwe muri uyu munsi mushya, ukaba uduhayemo umugisha mushya, kandi uduhayemo amahirwe mashya, izina ryo nirihimbazwe bwa byose, mu izina rya Yesu Kristo, Amen. Imana iguha umugisha, Imana iguha amahoro, Imana ikwishimire, Imana iguha ibyo usabye, kandi kuko ari Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira byose, nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo, aba ari kukugenzereza, ikunezeze ibyishimo bituma abantu bababaye, Imana ikunezeze, aho wageze ubabaye, Imana ihakurenze wishimye, ndagushimiye kandi ndakunezerewe, nkuko bisanzwe mbikubwira kenshi, ndagukunda, ndagusengera, ndakuzirikana, nkwibuka iminsi yose kandi nkusabira ko nsenze. Umwami Imana azasohoza imvugo yo ku buzima bwawe. Shalom, shalom, shalom.